kuroga ibyo wirirwa wangara, ujya gushaka inzoga, ujya mu bagore, kuroga kujya uhora wumva ushaka gusambana. Mumbabare musenge, muragize Imana mwebwe abagifite ingo, musenge. Mukiri niba umuntu ubona bitari kujyana neza, ukabona ntabwo uri kuvamo, wimuhatiriza, wimugora rwose, mureka agendize. Hari byinshi nyine udashobora kuvuga ahangaha, bitewe n'uko nta muntu afite uri bumubaze. Muraho neza mwese, mumeze neza, muri amahoro, umunsi mwiza ndetse n'akazi keza. Ndabakunda cyane guys, ndabakunda cyane, ndashimira abafana, ndashimira inshuti n'abavandimwe, ndashimira abantu bose, bose muri rusange. Imana ibagirire neza kandi ibahe umugisha. Ndabakunda cyane muri ku mutima. So guys, ejo rero nibwo nakoze ikiganiro kwa Sabe, mugende mukirebe kwa Sabe Isimbi TV. Mukirebe, murebe ubuzima bwanjye, murebe amateka yanjye, byose. Ariko kuhakura ufite umuntu ukubaza uramubwira, mugende rero muhite mureba, murabona amateka yanjye arambuye. Arambuye, mutazongera kumbaza cyangwa mubitekerezeho, ese mutoni ni muntu ki, niki, usange nyine bibacanga. Mugihe hariya murahita mubibona byose uko bimeze. Niko biba bimeze. Ndabakunda cyane rero. Ejo nababwiye ikiganiro kijyanye no kuba bari barandoze, ariko njyewe ntabwo hari ikintu ntajya nemeranya nacyo. Ibintu byo kujya mu bapfumu ntabwo njya nemeranya nabyo. Abantu babijyamo ni injiji. Ni abantu mwe mujya mu miti y'ibinyarwanda muri injiji, abantu mwemererwa nyine mwizerera muri biriya bintu muri injiji. Ntabwo nabura kubivuga ko muri injiji. Amasengesho nta kintu na kimwe adakora, akuraho imivumo, akuraho inyatsi, akuraho bya karande byose, akuraho ibintu byose bibi bikugose, ari ibikuri mu mutima, ari ibikuri mu imbere, ari ibiri inyuma nyine ku mubiri, byose biragenda, byose ikabyeza, ikabitunganya. Amasengesho akora akazi kose uzi udashobora gukora. Rero kugira ngo rikongere mu bapfumu, usange bagushyizemo n'ibindi, usange bakugiriye nabi, uhinde banaguhinduye ikindi kintu, warutwa, ugafata iminsi yawe ukajya usenga. Kuko ntacyo na kimwe kiri hejuru y'Imana, na kimwe. Nabo abantu babikora Imana irabazi niyo yabaremye, ibibareba ibyo barimo. Rero uburiya ujya mu masengesho waruta cyane wa muntu wirirwa mu bapfumu utanga utwe, kuko amasengesho nta kiguzi na kimwe urubutaye, usibye gutanga umutima wawe umenetse, no kugira gute, no gutanga umwanya wawe, icyo ushaka, icyo ukeneye, ugasenga Imana iragusubiza. So guys, nabaye muri ubwo buzima rero, nanubu nkibucamo rwose, nanubu ndi mu buzima butoroshye, namba, kubera abagizi ba nabi bankoreye nabi, nanubu bakibikora. Ariko ndashinganishije Imana ifite ukuntu igenda ibigenza gake gake, kuko Imana irumva, ikindi Imana irasubiza. Wowe senga gusa. Ari amasengesho ya saa cyenda rero hari abantu batayazi bayibeshaho, hari abantu batazi ari amasengesho ya saa cyenda. Ari amasengesho ya saa cyenda arafasha cyane, arafasha. Fata igihe cyawe, ujye usenga ari amasengesho ya saa cyenda. Niyo waba ufite ibitotsi bingana gute, niyo waba unaniwe bingana iki, fata umwanya ujye usenga ari amasengesho ya saa cyenda. Mukera nyine karumva aho arakiri nijoro, ariko n'amasengesho ya saa cyenda arakenewe, kubera ko muri amasaha aba ari nko kwigomwa ibintu bikomeye cyane. Ari amasaha ya saa cyenda ni amasaha uba wigomwe ibitotsi, nibwo Satani bari kukubikira ati ryama, ufite ibitotsi byinshi, ryamire. Urumva, ari amasaha ya saa cyenda ni amasaha yo gusenga. Ari amasaha benshi baba bananiwe, bumva nyine udutotsi ari twinshi, nuko yumva bakwiyorosa, kajya mvura uri kure. Shyiramo reveye yawe, nimara gushyiramo reveye yawe, ubundi ujye ubyuka, upfukame, usenge. N'abatazi gusenga, mujye musenga, ubwire Imana, kandi nta nubwo uzamenya n'ukuntu Imana ikwigishije gusenga. Uzajya kumve birizanye. Urandi wa muntu watinyaga no kuba nasenga, n'umuntu muri kumwe inzoga, ubwo ngufashe ngo ucupa, ngo ngusigure isigiye nyirakabari, ngo niwe wizeye, ngo ndebere, ngo singire ikintu. Uwo niwe uri bukurangize ubuzima bwawe bwose. Kandi urumva, wa muntu nyine watinyaga gusenga mu ruhame, nkumva nyine umuntu yasengera mu mutima,
kumva nyine wasenga nyine ahantu wenyine mu mutima wiherereye, ariko ujya kubona ukabona biraje ugasenga pe, ukatura ukavuga nyine ukavuga mu magambo yawe umunwa ukavuga byose ntabyo nari nzi, ariko nageze aho nyine ndabimenya. Gusenga rero wa muntu we wa mugore we, dore ko abagore bakunda kujya mu bapfumu no mu barozi, wowe reka kujyayo, reka kujya muri ibyo ngibyo n'undi by'ibyaha, ibyo ngibyo rega nabyo ni icyaha, reka kujya mu myuka mibi. Abo bantu nabo reka mbabwize ukuri, wenda nk'abantu bakunda kureba amafilimi, mwari mwabona hari ahantu umupfumu witwa ngo umupfumu ari ahantu heza, atuye ahantu heza, saba abayeho nabi, saba atuye ahantu habi, ababayeho nabi, ariko arangiza ukagenda ngo ugiye kumubwira ibyo bibazo byawe ngo abikemure, nawe ubwe arananiwe ararushye, wowe ugiye kumushyira ibyawe nawe ngo agufashe, kandi n'ibyo nawe byaramunaniye, akurya utwawe, nurangiza utahe imbokoboko, utahe imbokoboko nta kintu utwaye, amafaranga yawe yatanze, urumva ibyo bintu. Kandi wakagombye kugira gute, gusenga nta kiguzi utanze kandi ugasubizwa. Rero njye abanyamasengesho baransengeye mbanza gupinga no gukwena, ariko barambwiye batumva ibi n'ibi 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 n'ibi, numva nibyo gutya na gutya na gutya na gutya, siko bimeze, numva neza neza nduwo nduwo, ndi wa muntu utaratinya gufata ibintu byose, nkumva nyine nkumva ntabyo nshaka, nkumva nta bantu nshaka, igihe cyarageze none nanga abantu bose, nanga na muri famiye bose ndabanga bose, nkajya numva nta muntu nshaka kureba aho bari muri famiye, yaba ari inshuti nyine gutya, nkajya numva nta n'inshuti, ubundi nta n'inshuti ngengira buriya nyinshi, inshuti ngira ziba zibaze, ziba ziri ku mubare. Ariko nabo ugasanga nyine niba abantu bantinya, ugasanga bamfata nk'umuntu nyine utavuga kandi nzi ko mvuga, bakamfata nk'umuntu nyine udapfa kwisukira, ariko njyewe nzi ko ndi umuntu woroshye, urumva nyine hari ukuntu abantu bagutinya, ari abantu bakorana n'abana bakagutinya tu, bakakubona ko nyine uri umuntu utinyitse, ni gutyo rero byagiye bimbaho. Noneho ku bintu bijyanye n'amafaranga ye rwose, nageza ubu ngubu nageza nkaya ntinya no kujya ku isoko nkavuga ninjyayo amafaranga n'ubundi agaruka ntayo mfite, kandi nta n'ikintu nzanye, ngatinya kugenda, naba ngize ngo hari n'ikintu ngiye gukorayo cyangwa ngiye hari umuntu ngiye kurebayo mu isoko, nkahita numva ntajyayo, nanagerayo maze muhumbi umutwe urandirajagaraye, nigeze kujya kugura ibikoresho by'umwana kigeze agiye mu gihembwe cya gatatu, yego ngeze mu isoko numva abantu bari gusakuza, numva umutwe urandya, mpita ntaguze ibikoresho ndataha nta kintu na kimwe nguze, kandi amafaranga uko nayagatwaye urumva ntabwo ariko nayagaruye, urumva muri icyo kintu niba natwaye nk'ibihumbi icumi cyangwa makumyabiri ubwo ndagarura nka birindwi cyangwa umunani, urumva ubwo buzima. Abantu b'abarozi babaho ntimugapinge, bararoga pe, none abanyarwanda bo barabihagurukiye, niba ari ibiki babonyemo, ariko shaho muzashya, ni ukuri mufite ibibazo byinshi pe, urahangara wowe ukaruga mu mugenzi wawe, hari n'abaroga ubukene ugakena shaho nk'ubu ngubu, ugasanga ari nabyo bintu ndi gucamo, ugasanga urakennye kandi wari umukire, cyangwa se ugasanga abantu bakuroze uri nk'umugabo, bakuroga kuzajya uhora urongora utwana, ukajya ufata ku ngufu, ugafata abakozi ukabigira ugahora muri ibyo, ukajya wumva aribyo ubuzima wakwiberamo, amayoga, amatabi, inzoga zo noneho bazirogeramo biri seriye neza cyane, buriya ntimukajya mupfa kujya kunywera akabari ngo uvuge ngo wizeye ngo nyira akabari, ubwo ngo umusigi inzoga ipfunduye ngo babandi ngo muri kumwe ngo ntabwo bizeye, ngo umusize inzoga ipfunduye ngo uragiye ngo ugiye ngo kwihagarika ngo nyira akabari yabi, ba nyira akabari nibo baroga, wowe ntabwo akuroga, wenda umuntu muri gusangira ashobora kukuroga ubwo gupfa ugapfa, ariko nyirakabari we akuroga kujya uhora unywa inzoga, akakuroga kujya uhora wumva ushaka inzoga, udufaranga twose ubonye ukajya wumva nyine nta mutuzo ufite, aho ufite amafaranga ukajya wumva mbese wahagira ngo ari kukurya ashaka kuvamo, ukajya wumva nyine wajya kuyakoresha, wajya kuyanywera, ba nyirakabari ibyo bintu nibyo baroga, akakuroga ukazajya uhora iwe ujya kunywa inzoga, cyangwa akuroga kuzajya wirirwa ujya kunywa inzoga n'ahandi ariko udafite amahoro muri wowe, ariko umuntu mwasangiye mubanye mufitanye bifu yakuroga nyine ugapfa,
ariko ba nyirakabari bakuruga ibyo kwirirwa gusinda nyine, babaga babasore ubona mu muhanda b'abagabo usanga barabaye abasinzi, ugasanga nyine asigaye ahuha anywa bya bintu bari gukurura, biriya bintu babakurura nikira biriya banywa mu bucupa barabaye nk'imbobo nyine bari biki. Ndabyibagiwe biriya bintu nabyo ni kuriya bitangira, ukabona umuntu yari muzima, umuntu yari muzima, yari umugabo muzima, yari umusore muzima, wajya guhura nawe ugasanga yengo niba ari unywa kore nawe ngo yengo unywa kore, ugasanga yibereye muri ibyo bya kore, ugasanga yibereye mu nzoga, ari wa muntu ukubitwa, ari wa muntu winyaraho, ari wa muntu winyaho nyine ukajya ubona ni ibyo ngibyo bira. Abenshi baba bararozwe na ba nyiri utubari bari abacuruza inzoga n'abarozi n'abarozi, warangiza nawe uri kumwe n'umukunda ari abagome ntagakuroga ngo nguze ngo gupfa kuroga ibyo kujya wumva nyine wajya uhora mu nzoga nyine ukahora muri ibyo gusa by'umwanda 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 bitagira iherezo, urumva ibyo bintu. Abagabo benshi bararogwa gutyo. Mw'abantu mwe rero, ikintu cya mbere kibaho cya mbere cya mbere cya mbere ni ugusenga. Buriya uramutse udasenze ukabaho gutyo ukajya wumva nyine uri umuntu nyine wikigomeke gutyo nta nibyo utekerezaho, ndakubwiza ukuri ko nta hantu wabura kwerekeza. Ikintu cya mbere ni ugusenga, ubundi ugatuza ukigumira muri gahunda zawe n'ibyo, kuko simpamya neza ko umuntu udasenga afite amahoro. Urumva ko nta mahoro umuntu aba afite wayakura hehe udasenga? Kandi Imana ariyo igomba kukurinda mu bibi no mu byiza, ikabikurindiramo ikagufasha ibintu byose wowe ubwawe utanakwishoboza, urabura gusenga gute? Guys, mujye musenga. Icyo kintu cya mbere cya mbere cya mbere mu bintu byose uzajya ukora, ufate igihe kuko ngende ndi umuhamya wo kubivuga no kubitanga mu rugero. Byambayeho ibintu byinshi cyane ko mundi byabayeho ibintu byinshi cyane ko mundi buko burandiye inkomere yigendera, yaba ari ku mutima yaba ari ku mubiri ndi inkomere pe. Ariko Imana igenda ibigenza neza, buriya biriya bintu byose navugaga by'ibishegu biriya bya kera byo kuvuga ibintu mu mazina yabyo, kuvuga nyine ukabona nta soni umuntu afite, urumva ngo gushaka views na sabu, maze abantu baza nabo bakabikunda, bari aba diaspora bakabikunda kubi, ugasanga mu diaspora arakubwiye ngo mva ngenda kohereza 50 ngo cyangwa ngo 30 ngo wakoze urugo rwanjye ngo umugore ngo yari yarananiye ngo none ngo yagize gutya na gutya, n'abanyarwanda ari n'abayakohererezaga noneho wa utwo dufaranga ukavuga ati wow gutya hari abantu bafite amafaranga ugakomera ugashekerwa ukabivuga koko, yanakubwira ati uzajya uvuga gutya ati ndumva njye nshaka kuvuga gutyo, ukagenda kubitekereza kubera ko yaguhaye utwo dufaranga kubera ubukene n'inzara, ukayafata warangiza ukajya hariya ururimi rwawe wahawe n'Imana n'umunwa wahawe n'Imana ukajya kugira gute kuvuga ibintu bibi mu mazina yabyo. Ntabwo natinya kuvuga ko ari bibi, ni bibi cyane kubivuga mu mazina yabyo ngo ukinuza byose ukabivuga, ubungubu mu bintu ntahangara nsigaye numva binteye n'isoni, sinanabivuga sinanatinyuka kubivuga kuko numva binteye isoni n'ipfunwe. Umuntu aravuga ati ukicuza ukavuga ati nka biriya bintu koko nabikorera iki biriya bintu nabivugira iki? Kubera gusenga rero n'Imana, kandi Imana buriya ihindura ibintu byose, ihindura ibintu byose, ibibi ikabigenza neza ikabihindura byiza. Gusa ndabinginze mujye kwa Sabi, mujye ku Isimbi TV murareba ubuzima bwanjye. Aha ngaha njye ntabwo nabona ukuntu mbivuga ko ndi njyenyine ndi kwivugisha, ariko biriya bintu muraza kumva ukuntu byagenze byose. So guys rero tugiye kuganira ku bintu rero bijyanye n'urugo. Tumaze iminsi tuvuga ku mugore, ariko abagore batazagira ngo nibo nibanzeho ngo nibo nashatse kugira nyine kumera nkaho ndi kuba harasinga cyane. Oya, abagore nanjye murabizi inzira yose naciyemo, ubuzima bwanjye naciyemo bwose, ntabwo runanga abagore kuko abagore ni intwari, abagore ni abantu bakomeye, abantu ni abantu. Abagore umugore arabyara, ikindi ararera, Imana ikabimufashamo. Niyo ngo hafi na hafi Imana iba iri hafi n'umugore cyane, kubera ko umugore niwe ubyara umuntu. Yego. So rero abagabo nabo ni babi, abagabo nabo ni babi, tujye tubivugaho. Abagabo ni babi cyane, abagabo baradukomeretsa, abagabo baratubabaza, abagabo ntago ari bose, ariko abagabo harimo abana babi cyane, harimo kimwe n'abagore, n'abagore harimo abagore babi n'abagore beza. Kandi
kugira ngo uzamenye umugore mubi n'umwiza biragoye kugira ngo bamenye. N'umugabo rero nuko ntabwo wamenya wapfa kumenya ngo umugabo ni mwiza ngo umugabo ni mubi, ntabwo nyine nabwo wabimenya gusa ku mutima, kuko ni kure, ku mutima ni kure. Abagabo rero buriya abagabo babi niba abagabo badakora inshingano zabo, niba abagabo batita ku ngo zabo, ugasanga umugabo nyine nta kintu kimwe kimureba, kandi akeneye gutaha, arakenera kurongora, arakenera kurya neza, arakenera buri kimwe cyose aho mu rugo iwe, kandi akeneye no kwitwa umugabo, akeneye nyine icyubahiro, kandi mu by'ukuri nta kintu na kimwe cy'igikorwa kibigaragaza ko ari umugabo. Ikindi, umugabo unywa inzoga. Umugabo unywa inzoga ntabwo nabajajinga ngo inzoga ni mbi cyangwa umuzireke, ariko mu by'ukuri inzoga nazo ni mbi, ziri mu bintu bisenya kuko zirangiza, zirasesagura urugo, ugasanga rurahirimye, ugasanga nta kintu kimwe mufite kubera iki? Kubera inzoga, kubera umugabo unywa inzoga. Ikindi, umugabo usambana. Umugabo usambana aragenda agatanga amafaranga mu ndaya akayasigayo, kandi n'ubundi bari mu muhonge n'andi bagasangira n'izo nzoga, hanyuma akamuha n'andi y'amafaranga y'urugo akaba aragiye. Abana bakababuza minerevari, umugore akababuza igitenge, umugore akabuza ibyo arya, kandi umugabo yagiye mu ndaya. Ubwo ngo ubusambanyi n'inzoga no kutita ku nshingano. Noneho ikindi cya kane, no kudakunda umugore we ngo amuhe agaciro. Kudakunda umugore ngo umuhe agaciro, wenda bitewe n'amateka ye, cyangwa se bitewe n'uko yabayeho, cyangwa bitewe n'uko warezwe wowe mugabo, ko abagabo benshi harimo n'abatararezwe, bataragize amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi babo, ugasanga nyine bya bintu nyine bitamubayeho. Nta kintu na kimwe nyine yabi nyine nta kintu na kimwe akora, nta fixe yabonye, nta rukundo ari bugire, ntabwo ari bwite ku mugore we, kandi nawe nta rukundo yigeze abona. Byose usanga ari ingaruka z'ababyeyi babayeho nyine batita ku bana babo, ugasanga umwana abaye n'umugabo nta nshingano akoze, nawe ntakunze umuntu bari kumwe, urumva, nta agiye mu nzoga, agiye mu busambanyi, nta kintu na kimwe kimurebaho, nyine barumva nyine ari uwo. Ibyo rero nabyo ni bibi, ko uri guhemukira umuntu mwashakanye, ikindi uri guhemukira n'abana bazabakomokaho. Guys, rero reka mbabwize ukuri, ikintu cya mbere kiba cyiza ni ukubahana, mugakundana, kuko urukundo rwo rwose, reka mbabwize, urukundo ntabwo warwinginga. Urukundo ntabwo wavuga ngo uriringinga umuntu ngo mbabarire unkunde, ngo rwose ngo ngiye mbabarire unkunde, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Niba umuntu atagukunda ngo nuko, ntabwo wahatiriza. Umuntu arahatiriza, ugahatiriza nk'ibi byose byambayeho, ugahatiriza nkingingirizwa, ugasanga umuntu aramubabariye, ejo ko narongeye ukongera ukamubabarira gutyo gutyo, ujya gushiduka ahubwo wababaye cyane kurushaho. Rero nawe ugende izawe utazababara cyane, ugasanga kandi nta garuriro bigifite. Ikindi ni ku bana, kandi nanone niba uri umubyeyi w'umupapa, wagombye kuvuga uti umugore namushatse mukunze, kandi dufitanye n'abana, abana turabakunda, abana bagomba kubaho, abana bagomba kwiga, abana bagomba kurya, kwambara, ibintu byose binyine umwana agombwa mu buzima bwa buri munsi, umugabo akaba yabikora afatanyije n'umudamu we. Ariko nta kuntu wabiharira umudamu umubwire ngo kora ibi ngo wenyine ngo ubare ubikora, ntabwo byakunda, kubera ko ntabwo umuntu umwe yabishobora pe. Biragoye, wimurushya, wimuha umusaraba, ni nko kumukorera umusaraba, wowe ugakomeza ukigendera, kandi uzi ko umusaraba uremereye. Urumva, umuteye inda, umaze kumutera inda uhise wiciraho, uravuze ati rwose njyewe ubwo ni ibyo nyine, ukumva ko ibintu nta kindi kintu kikureba usibye gutera inda. Wa mugore araruhana yanda, agera ubwo atwita amezi 9 yose, rugenda semeka umuhanda wose, amubyare, ntabwo akomeze no kumubyara, nabwo urabizi ntabwo biba byoroshye, umuntu araribwa, noneho ageretseho nyine byose umugabo yarabyitarukishije, urumva ntabwo yatwita, nta nubwo yabyara, noneho no kurira, ugasanga umudamu nanone ni we ubikoze wenyine, kandi umugabo yahagombye kuba ari we ubikora. Murumva icyo kintu? Abadamu rero buriya benshi usanga nyine barababaye, ari intwari, barihanganye, ugasanga bamwe barwara n'imitwe idakira, ugasanga nyine bafite amateka maremare bitewe n'ibintu baba baraciyemo. So mutange rero amahoro, kandi mumenye inshingano zanyu mwa bagabo mwe, mumenye kwita ku miryango yanyu, ariko imiryango yanyu niyo izagushyingura. Umunsi wapfuye niwe ugushyingura umuntu wawe. Ibyo byose urimo rwose, iyo ndaya ni iki? Kuko abone mubeshyanye we n'indaya yawe, ngo ngiye ngo ndagukunda, ngo ni ukuri ngo ndagukunda. Nta nubwo wanarwara noneho ngo atinyuke no kuba yanahagira. Icyo cyo noneho ni nacyo cyoroshye.
ntago warwara ngo atinyuke kuba yaza aho urwariye. Rero ni kimwe n'uko uwo unapfuye atagushyingura. Umuntu uzagushyingura na ni wa mugore, ni wa mwana, ba bantu wagize gute, ba bantu watereranye. Kandi ndayigukunda kubera ko nyine nawe ufite amafaranga, umeze neza, ufite ubuzima, uramuvugisha, nyine uri umukiriya we, uri umukiriya we. Noneho iyo uhuye n'ikibazo ukarwara, nta nubwo yongera kukwibuka, nta nubwo amenya niba ubaho, kubera ko aragushakamo iki? Aragushaka iminsi kuko icyo mupfana ari amafaranga. Noneho rero iyo upfuyeho rero biba birangiye. Nta nubwo ashobora no kuhakandagira kubera ko araza se nkande. Araza nkande ni umuryango, ni famiye yawe, ni iki inshuti. Nta nubwo yanakwibara mu nshuti. Si mushiki wawe. Wumva ikintu kibabaje. Nuvuga ngo uwo muntu wibwira ngo uramukunda, ngo umugoranye ngo natwashakanye ntamushaka, ngo ni iki ni iki, uwo mugore n'abo bana nibo bazagushyingura, indaya ntabwo uzayibona. Ntabwo uzayibona uri mu kaga pe. Rero mujye mubitekereza nabyo. Uvuga uti umugore wanjye ko ndi kumugora gutya, nkaba ndi kumunaniza, nkaba ndi kumuhemukira, ese umunsi napfuye iriya ndaya izanshyingura? Ese umunsi narwaye nkaremba uriya ndaya nizajya nzanira igikoma? Indaya nta kintu mwavugana, biba birangiye. Kandi waramumenekeyemo, umuha amafaranga yose, ugira gutera wamugurira n'amamodoka, wamuguriye inzu, ibintu byose nyine byose arabikoze. Ariko nuhura n'akabazo gato nibwo uzahita umenya indaya icyo ari cyo. Ashobora no kumara kubimuha niba uri na muzima, atangira akazana ibintu bya sababu ahita agukuzaho. Kandi waramuhaye inzu n'imodoka, yarakubeshye ngo aragukunda, ngo ni wowe wenyine. Aba afite abandi nk'ijana cyangwa 10 atendetse ku ruhande, hari umuhahira, hari umujyana muri salon, hari umugaburira nyine, hari umwambika inkweto, hari umuhahira imyenda, byose. Noneho wowe iyo uri kumwe nawe uba wumva ngo ni wowe gusa, n'undi niko amubwira ni wowe gusa, n'undi ugasanga mwese afite nk'isheni. Rero niyo mpamvu iyo ugize ikibazo nta kintu na kimwe mwavugana, kubera ko aba ari bukomezanye n'abandi nyine bagifite agatege bakiri bazima. Urumva? Aba ari bukomezanye n'abafite agatege n'abagifite ubuzima, ni ibyo niko biba bimeze. So guys, rero ikintu cya mbere ni uko mu ngo zanyu, kugira ngo ejo n'ejo bundi Satani ari kurugera imihoro, kandi abanzi ntago bigeze batuza, ntago bigeze abanzi bacu ntago batwifuriza ibyiza, abanzi bacu ntago bashaka kwishimira kutubona turi gutera imbere. Rero ikintu cya mbere uzajya ukora, icyumba cyawe ugiye kuryamamo ujye usenga, muri salo usenge, mu byumba hose usenge, ubundi hose inzu yose usenge, ubundi inzu yose iragize Imana n'abamarayika. Kandi ikindi, ntuzasengere mu nzu utakoropye, utogeje ibintu, utakoze ubusafi, utakoze isuku no ku mubiri wawe no mu nzu yawe, kugira ngo abamarayika bakunde ahantu hasa neza. Imana ntabwo ikunda umwanda, n'abamarayika ntabwo bakunda ahantu hasa nabi. Ntabwo Imana ikunda umwanda. Niyo mpamvu usanga n'abandi b'abapfumu bajya mu bintu bibi, ugasanga bari mu bizu bibi, mu buzu bw'amafuti, mwanda n'iki. Ntabwo umukirisitu aba ahantu hatari isuku, niyo aba ari akumba kamubamo, niyo aba ari geto. Urumva? Niyo yaba ari geto habi, ntabwo Imana ishobora kuza kuhagusubiriza. Wowe kora isuku, niba ari no kurya urare wogeje ibyombo, urare ukoropye, urare hasa neza, nawe wikoreshe isuku ku mubiri, nurangiza asigaye nujya kuryama usenge, mu rukira saa cyenda usenge. Ariya masengesho ya saa cyenda niyo cyane cyane azagufasha cyane, kuko abamarayika baba bamanutse, noneho n'imyuka mibi nayo yazamutse, noneho n'ibitotsi byabaye byinshi, hari abari muri fight ya danje. Rero wowe senga ariya masaha ya saa cyenda, hari n'ikintu usaba ugisabe ariya masaha, wiragize Imana ariya masaha, ibintu byose bizagenda neza. Thank you so much, ndabakunda cyane, ndabashimira byimazeyo, kandi Imana ibahe umugisha, ibagirire neza. I love you so much.